Ambana hama kugamba mubano ntagatire wowe nande yewe nawe rakagusiza utamureba ngatandeba ariko ukora ke yabimbye nkagira ngarambesha akubeshe iki sibyo yakugiye nuko watende ko utari buje kuvoma ninde ntaguzongera kurya inde se wowe ngo kurya usho ubura kurya imbuto nyinshi nuriye rumwe buriya muba mwinjije inkungamo ntago nzarya rumwe ahubwo arambira neza ikintu yaparitse imbuto none ko baze hagari tuzongera kuzirya zikuye hehe Ngwimbuto akenyera araniteye nyine warakenyeye ngwimbuto ntazo ubonye rero subiza amerwe mwisaho azasone umusatsi arinjiraga ntago nari ndi mutoni Ese muto bimeze bete ko mane mu matelefone kuragira ngo inkore iki se none ariko rero ngo wiga telefone se si yanje ngo ntago ujya kuvoma Ngokuvoma. Ukansuzugura ngo mvugaye nawe uri muri telefone urikumva. Namaze. Telefone ni yanje nayiguza yanje. None turambaza iki? Ukambira ikintu udashobora kujya kuvoma. None se wagiye yo? Ngo nagiye. Wowe wagiye. Yenga nda kuvura ngo usize gucanga. Urarwaye se ngo mbimenye. Ubwiwe niki se ko ndi muzima wenda ndanarwaye? Urwaye iko utagiye kwa muganga. Nako ntagiye kwa muganga. Urwaye se ni ngombwa ngo ajye kwa muganga se wenda ndarwaye. Ubuse aho kujya ngo ugende kuvoma kubona. Wafata inzira ukaye na nkamenya ngo ajye kwa muganga ajya ku hajya kuyavoma ariko nakubona wicaje. Reka Ubareka kujya kuyavoma ibyo ntago bikubinde. Sinabase. Nta ushinzwe kumenya icyo ndwaye uri muganga se base ngo uri urashaka kusubira. Tuvena mu bintu byo gutongana nawe. Fata majere kandi tujye kuri. Eh wowe nande? Njyewe nawe. Ngo njyewe nawe. Barakubeshe. Uri kubona ko wese wagiye. Reka ari we muntu uzajya yirirwa avoma hano mu rugo. Niba ubugiye wowe wamukurikiye. Ntabwo mata kuyafurisha amazi yararimo. Iyo nyafurishije. Arafurishije nawe wavomye. Ujya wirirwa wirirwa gutonora inzara wicaye hano hari umukozi uhagira. None se ayafurishije cyangwa ntinesheje inzara. Uheruka kuvoma we muri uru rugo. Wowe uheruka kuvoma muri uru rugo. Icyo uvuga ni ibiki? Wajya uyazana isuka yawe ukayamara ijerekani isuka y'ukayimara kwirwumvuza hirwa muyaya wawe uvuga ni iki wabyumvise ntambana hama kugamba mubano ntagatire wowe nande yewe nawe rakagusiza utamureba ngatandeba ariko ukora ke yabimbye nkagira ngarambesha akubeshe iki sibyo yakugiye nuko watende ko utari buje kuvoma ninde ntaguzongera kurya inde se wowe ngo kurya ubwo ni ntaryo bwo nawe ntuza ntaguzongera koga se ariko ibyo ntago bikureba ura ubundi urambarize ntaguzongera gufura nimba ufite uzanya wirirwa umwenda wambaye mu gitondo sa tukuremo hano nimba ufite impuhwe za rakimukurikire ude kuvoma ngiye ndakubwiye ngo ntago nshobora kujya kuvoma kusize wicaye ahangaha ahubwo nyibwira niwe wari kumwe na rakimu mwanya wumvise ufate umwenda ukubure ntukene kuba wafata itoroso ngukorope itari n'ukwigarika gusa ngo nguzanya umva ureke kumwe ngo ndigarika nimba nigarika na maze nawe urigaruka umva nkwibariza ikibazo raki mwari muri kumwe umva raki mwari muri kumwe itonde banzu umbwira ibyo nkubajije nange ibyo umbwira ndabigusubiza raki mwari muri kumwe mu mwanya nge ambwiye yuko ngo imbuto ngatazongera kuzizana hano wowe akubwiye ko ari buzizane ngimbuto umva byose ariko ni wowe ubitera uri kumva imbuto zahagaze nyine kubera wowe inda yawe uri kubona ibintu itangiye kuzana muri uru rugo nako kaneke kamese ko akabonaga nako kanyomoruka kabona none uzogera kugakura Ubusa bivuge ko ziparitswe buzitazongera kwinjira aha. Urambaba. Ubundi uri arukecuru bari uri mubi. Ngo ugiye gutura mama. Muwe mvaho. Waratangiye ngo aparitse imbuto ngo kubera inda yanjye. Bose nago bazi nawe ndamuniga. Kubera iki satazongera kuzisa. Imbuto zaparitswe rero. Kwa ngweke. Ubu yafashe umwanzuro mama wo guparika imbuto ngo ntukubera cyane. Cya mbere cyo nubundi yazizana raki ntazi. Ako mama gira numushi. Yewe imbuto zo bazi. Zakariwe ni nkime singaye zose wahise uziryura. Ganange ndu mwana we kandi nari nzibabaye. Utazongera kurya ibyo. Erega wowe soso nago wumva. Simaza erega soso nago mbana ikibazo kiri. Ikibazo se kiri. Ikibazo kirahari. None se kucyagurira umwana umwe twe ntaduhe. Wowe rero ntago wumva. Sibyo? Usho ubura kurya imbuto nyinshi nuriye rumwe buriya muba mwinjije inkungamo ntago nzarya rumwe ahubwo arambira neza ikintu yaparitse imbuto none ko baze hagari tuzongera kuzirya zikuye hehe arazigura kubera njyewe wowe kubera njyewe nyine None se ni gute yazaga ubwo maze mimi se wakunye muto yarangiye ubwo raki rero nawe yavuye mu mirire mibi nabonye atanye no kwigikara kubera ko atari imbuto kubera ko atazi si yambwiye ngo atukura kubera zose eh gukomana ni ya mirebere yawe na ya myumvire yawe aha ha abahura sanje kureba mama nje ntago winjira mu ndu tutagiye kuvuma ariko none yishinzira ngo ntago ngirane ariko tujye kuvuma ngo ntago ngirane reka rero ninda muka ngiye kuvuma
Ntago uzongera kunywa amazi wa muri uru rugo. Ntago uzongera kuyakara. Sinzanywa yo bavomye nzanywa yo nafomye. Ikibazo cyane iki? Uwanze kujya yuranywa iki? Nishaka amazi nzanjyana igikombe kumugezi ngende were amazi niraza nkitorura. Mugana nawe ujyana igikombe kumugezi. Ibyo sabira kureba. Ariko ibyo nago bikureba igikombe cyajyagwa mu gishyire hasi nzanjyana. Ariko muto ugomba gufata imyanzuro mu rugo. Ahubwo va mu nzira. Ugomba gufata mu nzira neza. Bamunzira neza wimba bureka ndaguteza mama uraza kububira mamura muneza ahubwo muneze neza mbire n'ikuntu agomba guhagarika imbuto mururu imbuto sa haru kuri mu mirire mibubundi kwenda nyirimo wabibwirwa niki nami umva ureki babiriza Hello our fans nge nitwa professor naye nitwa Raki so wewe rero kureba iyi video kanda subscribe nimutari wayikora uyu mwaka turasaba subscribe 100,000 niba utarayikora dufashe ukore subscribe niba kandi bora ikoze kora share nabandi bayikore akamara rero kugukanda subscribe mama dufashije by'umwihariko kuko mama dufashije nyine mukadutera inkunga mu buryo kugira ngo twuzuze ibisabwa ariko namwe mama mufitemo inyungu iyo kandi subscriber uhita iyo twa prodinze video ubona notification bivuze ngo ureba filimi yacu mu bambere so ubwo rero abatari bayikora mudufashe muyikore nkuko nyine Lucky abivuze abayikoze nabo bashyaringa abandi basangiza bya bihangano byacu abandi muyikore muri benshi kugira ngo ibikorwa byacu bikomeze kujya mbere abifuza kudufasha mu bundi buryo mwakoresha mobile money ibaruye kuri mu Rwanda Shyaka Daniel kuri iyi nimero abifuza kudufasha bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwakoresha Western Union cyangwa se MoneyGram kuri iyi nimero amazina mwakoresha ni mu Rwanda Shyaka Daniel address Kigali Rwanda by'umwihariko rero abakunda professor kabisa nanjye mumba ku mutima ariko n'abatankunda bose mbabasengera kugira ngo muhinduke mu nkundi so ubwo rero tukaba tubasezeye kandi twizere yuko muzakomeza kudufasha nk'abavandimwe kandi mubikwiye ku mutima atari uvuga ngo nuko twabi basabye ahubwo bibave ku mutima tuba tubibutsa gusa tuba tunabizeye Temoto ko yahagarare hano munyu na gutumye wawusanye umunyu hakundi byo by'umunyu nyunyu hakundi wajureka kunzana hibyo ngibyo imyunyu se imyunge nakubwiye uko nge na jonda muburu tsanga harafunze naye ndigaruke nese narakwirirwa ntegereje nge none se washura vuga cyangwa icisheke none biryo birarakumba burase biriho nta munyu naje ndavuga ndabikubwiye wese nahagusanze nari kubibwira iyi nkingi ikise urabesha ntawo wagiye ahubwo murabananye nakari kose wari wanze kujyayo kaho nyumvira none se navuye hangangiye hehe murabananye wambwiye ko igihe ugerera hano ubishaka umunyuza niri igihe ubishakiye ntago ari wahagiye kurangura oya ntago wagiye umutonundi wari wanze kujyayo kari kose ngo ni deni ngo ntahoje haro saryishye nisha mubire bitarimo umunyu mwabiki sibyo korana muwuzi nawe ubihereho ubiryero niba warusanzwe urye ibiryo bitarimo umunyo ngo ngwiki ubihereho ngo gifite ikibazo muri uru rugo ni gute ufata umwanzu wo guhagarika ibintu muri urugo utangishije inama ibiki ntahagaritse ntakugishije inama nese wahagaritse ziriya mbuta ndi waguhaye uburenganzira ubundi zijya kuzana nari nakugishije inama ngo ngwiki nari nakugishije inama ngiye nari nazibonye ntago wari gufata umwanzu wo kuzagarika n'uru utabanje kubimbwira ntago ntegeka kuzana imbuta no muri uru rugo ngo ngwiki ntago ntegeka ubwo tuvuga ko zitazongera werega erega babimbwe ngira ngo barampeshya ubwo rero igifore wagikweduye noyo zahagaze se ki cyari ari cyo kikwedutse cyane ariko ntago ndwanira imbuto nta n'ikindi ndwanira ndakubwiye ugomba ahubwo mpereza amafaranga yiki cyo kujya kuzizana inkise imbuto njye kuzizanira ariko warakenyeye umuko ngwimbuto warakenyeye naraniteye nyine warakenyeye ngwimbuto ntazi ubonye rero subiza amerwe mu isaho uzasoni uzatarinjiraga ntabwo nari ndi mutoni none se urarwana n'iki icyo ndwana nacyo kiramaze genda gake rero nta kibazo ntacyo nabyo nawazana ikibazo wakigize kuko utakigira ntabwo wabateye intambara nawazana nuke ananurwa n'iki se ananurwa n'iki ufashe umwanzu wo kuzigura se bana adafite ikibazo ahubwo byakuyobeye inyobera si icyo shekere imbuto zisubize imbuto nibi ubwo asi ibyo mutetse zaraje zitera intambara none ziravuze zitera intambara se ubuza kwa kibazo byo nta kibazo wumvise nta kibazo fite ihori nta kivuye he iyo utakije ntago ubivuza ariko iziza nzazi ryanye zitaza ntazo nzarya hari kindi akoze kufita akazi akazi nyine akatari nikiraka huko aruzi kari kirakase akoze ko ubyo ngibyo n'ubumbwira uraje ngo ntawe nabwenge umunyu nari kukubwira nkukuye hehe ariko muto nawe
ibintu byose iyo ubikora utabishaka rega biragaragara njye nagutumye wanga kujye ntaho wavuye ibyo wakora byose ntago nabyumva ntanubwo nabyemera tubigure n'ubundi wari wanze ngoce yagiye no kuranga arangura icyo ariko arangura uza tujye arega ubundi se ndakubwira iki n'ubundi nishaka nishaka njye nicecekera kuko ndakubwira ntago cyunyumva oya ntago nakumva kuko ntago ujye umbwisa kuri ugurambeshe ubumbaza iki wo mbere ya byose ubumbaza iki kuziko ntakubwiza ukurumbaza iki wajye gwituriza ugace ari kuri shitano iki tugendire mu nzu by'abantu nye nubibura ufunga umunwa kuko si ubwiza kuri urabizi ngo ufunga umunwa ubumbaza iki nyine none sa ngo harukora iki none niba naza gutuma cyangwa utazaza gumubikira ibyo nagutumye uranyuma nkagenda naza nakubwira ikibazo nawe nacyo ntubyemere wajye gutuza ukareka kumva sase unancura mu mwuka urabona cash power ugiye gushira mu muriro wajye ureka ubu n'ubu mara tuzagusubizamo cash power cash power ariko ubundi amagambo ugira yakoreye muto ubundi uremye muri hebumba gye nayo bewe ikintu uremyemo cyo ndemyemo ni uremyemo ngo cash power nyine none se ubu n'ubushiramo ho rumbugisha uzangurira undi se uzicage nguze nica uzancaginge wowe ariko muto ufite ikibazo kandi nyamara ufite ikibazo muto ikibazo kimeze uteze uba wansize uba mwansize muri urugo ngenyine muraza mugasanga ubundi serakeri hehe uramumbaza se jewe ndi ntuzeye iki nguri se ndu murinzi we aramundindishije se Rak ntawe nabonye ejo ntuzigera ugira ikintu mbaza ngo rakarihe cyangwa sosarihe kuko ukushubije gukinza gusubiza ibere yewe si byo uzabinzu erega gye nakuye ko ntakintu kimbabaza none se nimba yewe rak ntawe nabonye amaze nk'amasaha atari muri uru rugo wumvise nageze hano nsanga urugo rumeze gutya uje uvuga ngo nturugo ngo rurarangaye iki kirido se nasanze abana kizamuye urugiro rurangaye ikibazo cyawe rero nta nubwo ibyo umuntu agubajije ari byo musubize none se ushaka kuvuga ngo amaze ngo amasaha ngahe urambaza iki urambaza iki amasaha atanu ibyo umbwiye ntago ari byo nkushubije umbajije ahari nkubwiye ko ntazi ahari ikindi nkubwiye yuko amaze nk'amasaha atanu atari hano ikindi urashaka kumenya iki mu bibiri ibirenze ibyo ushaka kumenya ibintu birenze muto ufite ikibazo mu bwonko waw ufata umwejo ushorogotora ukuremo ikibazo ufite ariko uri n'umusazi gusa umenya atari ikibazo ubu wazambuje se si wowe wanteye gusara ubundi wowe muntu yabana nawe ntasare ariko uri ikigoryi umuto wowe useka wishimye uri ndya kukacire